Tunga TV ikoranabuhanga ry'u Rwanda riri mu bihe byaryo byiza umuturage w'u Rwanda ari ku isonga ry'abagenerwa bikorwa akarere ka Gisagara niko kabaye intango y'urwo rugendo twese duhamagariwe rwo gutunga TV nabonye televiziyo ebyiri imwe ikoresha amashanyarazi n'indi ikoresha imirasire y'izuba nubwo ngo nta hantu namwe uyu munsi mu Rwanda wakumva kuri mu bwigunge ahubwo turanabwira abikora ku giti cyabo ngo ibi bintu birimo business opportunity birimo amafaranga ibigo by'itumanaho amabanke ibigo bya leta ndetse n'ibindi bigo byigenga byabaye ku isonga mu bukangurambaga bwa serivisi z'ikoranabuhanga ni igikorwa cya buri wese turangajwe imbere na guverinoma y'u Rwanda ihagarariwe na My ICT Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga na uwo musanzu wawutanga reka umuturage w'u Rwanda atunge TV kuko iri ni iterambere natwe ubwacu rituziye kugira ngo tubashe kureba aho igihugu kigeze tubashe kureba aho iterambere igeze Tunga TV itangizwa rya gahunda ya Tunga TV ndetse n'ubukangurambaga muri serivisi z'ikoranabuhanga ndetse n'iyigishwa rya mudasobwa mu karere ka Gisagara byitabiriwe n'abaturage basaga ibihumbi 18 no kuvuga ngo nubwa mbere nicaye kuri computer niyo mahirwe ya mbere mbonye ni kigaragaza yuko tugeze mu gihe igihugu cyacu cyateye imbere rwose aho computer imanuka ikaza mu rwego rwo hasi natwe abaturage ikatugeraho bose ni ibintu byiza cyane ikoranabuhanga ni rya bose si iri ryonyine si uyu mushinga wonyine twabwiye n'amashuri agiye afite za computers bagiye babona ku buryo butandukanye n'abayiguriye nibafungure nta kujya gutwikira gucana itara nurangiza ngo ritwikirize umutemeri n'abaturage nabo babyumve bazajye bavuga batese ko hadafunguye ndetse ntibajye bafunga amasaha y'akazi ngo ararangiye ahubwo nyuma amasaha y'akazi niho abantu bagira gute baza gukenera kureba amakuru no kwidagadura ibi bintu byo gufungira n'ikoranabuhanga mu gihugu cyose twarabiciye ikoranabuhanga nirifungurwe abantu baryige barimenye baritinyuke barihahiremo ubumenyi kuko ubumenyi nibwo bukungu erega ejo h'u Rwanda hateye amatsiko